reka twongere tuguhikaze wowe wakoze subscribe ndetse nawe ugiye kuyikora hano kuri Kinigi Radio and TV. Reka tugushimire cyane, uri umuntu w'ingenzi cyane, nkubwira nti uri umuntu w'umutaramu cyane. Iyi ni Kinigi Radio and TV, tuba tugiye tugarutse mu makuru agiye agezweho, mu makuru agiye ari gutwika trending hirya no hino, by'umwihariko turagarutse mu makuru y'imyidagaduro. Uti sasa rero bimeze bite kudashapo kuba fana cyangwa se ku bakunzi b'ikipe ya APR FC yaraye yitwaye neza imbere y'ikipe ya Azam ubwo yayitsindaga ibitego bibiri ku ubusa? Nizeye ko mumeze neza, mwajyohewe, mumeze neza cyane, ibintu ari wane. Abafana ba ikipe ya APR nabonaga bari bari kuvuga bati ewan, ibintu ni danje, ni wane, ni neza cyane, bya hatari. Turigarukiye rero mu muziki cyangwa mu kijyanye n'imyidagaduro, y'ukuntu ukuntu kijyanye n'imyidagaduro gihagaze, nibyo tugiye kuba tugaruka. Nituvuga imyidagaduro tayari urahita wumva ibintu biri kugenda bitrendinga hirya no hino. Ntago twarenza amaso cyangwa twarenza ingoye igitaramo cyitwa Riderman ndetse na Bulldog baraye bakoreye ahitwa muri Camp Kigali hariya rwose i Kigali, mu gitaramo cyari icy'amateka. Riderman na Bulldog bakuriwe ingofero mu gitaramo, bamurikiye album yabo Icyumba cy'Amategeko hariya muri Camp Kigali. Muri Camp Kigali kabisa, ni ibintu byari birenze, ni ibintu byarakasa mutwe, ngira ngo nkuko muri kugenda mubona amafoto, byari ibintu bimeze neza cyane. Abaraperi Riderman na Bulldog bongeye guhesha ikuzo umuziki wa hip hop, bakora igitaramo kizasigara mu mitwe ya benshi, bitiriye albumu yabahuje bise Icyumba cy'Amategeko, cyabaye mu ijoro rya tariki 24/2024 muri Camp Kigali. Nibyo tugiye kuba tugenda tugarukaho, ni ikintu kijyanye n'imyidagaduro, ariko tugenda tugaruka no ku bindi bigiye bitandukanye ariko by'imyidagaduro. Iki gitaramo cyari kiyobowe na MC Tino, muramuzi cyane hariya kuri Cage Radio, abahari cyane, buri wese wakitabiriye yakoze uko ashoboye, arasusuruka cyangwa se aserukana umwambaro umufasha kujyanisha n'imyambarire y'abaraperi. Abenshi bakaba baserukanye ingofero za frap cap, ingofero za frap cap zambarwa cyane n'abaraperi n'imyenda ibarekuye. Ni igitaramo cyari gifitiwe amatsiko cyane, dore ko buri umwe yashakaga kureba no kumva abo bagabo babiri bitwara uko bari kwitwara ku rubyiniro. Aba baraperi kabisa, Riderman ndetse na Bulldog binjiye ku rubyiniro ahagana saa yine zuzuye, bandika mu ndirimbo nka Hip Hop, Amategeko Cumi na Mubaniga, bakirijwe n'impundu n'amashyi n'abakunzi b'umuziki bari baje guterana cyangwa se bari bitabiriye icyo gitaramo cyahawe akazina k'ijoro rya Hip Hop. Bulldog na Riderman binjiriye bashimiye MC Bulldog na Riderman bashimiye Mico the Best na Noxbeat babafashije gukora iyi album igizwe n'indirimbo esheshatu. Riderman yagize ati, ndashimira Bulldog na Mico the Best ndetse na Noxbeat, buriya twari tugiye gukorana indirimbo na Mico, birangira aduhaye igitekerezo cyo gukora iyi album. Riderman yahise afata akaruhuko, Bulldog ahamagara Betray, baririmbana indirimbo Mood iri mu zishimwe cyangwa se iri muzishimiwe cyane. Nyuma yaho akomeza ku ndirimbo ze zimaze imyaka isaga 10. Izi ndirimbo zirimo nk'umusaza, Benkon n'izindi zazamuye mu bicu abakunzi ba muzika ku buryo bugaragara, ubona ko basa n'abasubiye mu bihe
izi ndirimbo zari zigezweho zirimo zitwika zitrendinga bya hatari. Bulldog yahisahamagara Fireman, Green P, Pifra binjira mu mirongo ya hip hop muri zandirimbo zabo za kera binyura benshi, ubona ko buri wese yaririmbaga amagambo azigize mbese bari batwawe. Pifra yabimburiye abandi mu mirongo ya rap igize indirimbo umusaza. Pifra na Zahabu aha umwanya Fireman washyize abafana mu rundi rwego binyuze mu ndirimbo Umuhungu wa Muzika. Muzadukumbura na Itanga Ishaka ni ibintu byari birenze, ni ibintu byari biryoheye amatwi ndetse byari bibereye n'ijisho kubona aba baraperi kabisa ubwo bari barimo baperforminga cyangwa se bagaragaza bamurika ibihangano byabo cyane cyane kuri iriya album. Ubwo bari bakoze igitaramo cyari igitaramo kirenze cy'amateka kabisa, cyari igitaramo gikaze. Umuraperi Green P yazamuye abakunzi ba hip hop mu bicu yifashishije indirimbo Kandagira abanzi, akurikizaho kwicuma yaririmbanye n'abagenzi be bari bahuriye mu itsinda rya Tuff Gang. Riderman yavuye mu karuhuko agarukana imbaduko aririmba indirimbo zakunzwe zirimo Umwana w'umuhanda, Ego, Padre, Mambata, Horo n'izindi zishimiwe ku buryo bukomeye cyane. Sasa rero nitugera hano kuri uyu mu legend nka Riderman muri hip hop, ararenze mu ndirimbo za Danje, murayibuka nk'iyitwa Horo. Horo ndikumva dishimye, ndikumva ni hafi yo kuguruka maze nkajya mu bicu. Sinzi niba ndi kubiterwa n'umuziki cyangwa se picu, byatangiye turi kwa Mutangana tubyina rizo ragutungana. Ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye niko yagiye yazamuka aratarama ibintu biratinda bya hatari, abantu baranyurwa. Uyu muraperi yahise ahamagara Bulldog bongera guhuza imbaraga baririmbana indirimbo zose ziri kuri album bahuriyeho zirimo Nkubona Fo, Miseke Igoroye n'iyindi yitwa Bakunda Abapfu. Kubera uburyohe aba baraperi ntibamenye ko indirimbo zabo zarangiye, batangira kubazanya niba zarangiye. Ubona ko bakiryohewe ndetse banyotewe bashaka gutaramana n'abakunzi babo. Riderman na Bulldog bashimiye abakunzi ba hip hop kubashyigikira, nabo babakiriza amashyi n'impundu babereka ko banyuzwe nubwo badashize ipfa basohoka muri Camp Kigali ku isaha ya saa sita z'igicuku. Ngira ngo nk'uko mugenda mubibona ibintu byari uburyohe kabisa, yaba Bulldog yaba Riderman bose ni abaregend muri hip hop. By'umwihariko aka kantu ngira ngo tukagarukeho, ngira ngo itsinda rya Tuff Gang ni itsinda nyine ryari ririmo aba bajama yaba Bulldog, Pifra, Green P ndetse n'abandi, by'umwihariko uwo bita Jay Paul wamenyekanye mu ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye nk'iyi yitwa Akanyarira Jisho. Hey, hora ceceka aharenga 90 agacuka tareri wacu nibwo mama yibarutse ubuheta agakobwa keza byabaye ikiro indasubirwaho, inshuti n'abavandimwe bateranye data yicinye cyara mwenyurura mawe amataji yakira nabya nibuka iyo sho nkababara wibeta mu cyumba udahari waho bagiye kana kama manja chavuzwa cyane ngurira cyane kutamenye sosiyasi zavuze wakuzuri nyiri kimero shenye wandoshaga n'igihagararo wahuye n'inzitizi uzana n'ibihe by'umugera wabanje gutwara dawe igihe gitukahitana mawe ntiwigeze umenya iby'iryo banga waruzi ko tubagiye mu ijuru. Rest in peace
Wobita Jay Paul JJ Twishime Joshua watabarutse bamuzirikanye bamugaragaje mu ifoto ye ebana ubona ko bamuzirikanye barimo bamwibuka kubijyanye n'ibikorwa by'indashyikirwa yakoze muri muri hip hop by'umwihariko ari muri ritsinda rya Tuff Gang akaba yarabavuyemo ya bakunze b'umuziki bongeye kugaragaza imba mutima zabo bavuga bati wow hip hop hejuru cyane bakurira ingofero aba ba rapper ubundi gira ngo ubusanzwe nkuko mubizi kabisa umuziki wa hip hop akenshi benshi barawukunda ariko usanga atari uri kugenda utrendinga cyane cyane kuri social medias ngira ngo nko muri iyi myaka inga nk'itatu inishize umuziki wa hip hop ngira ngo ntago wafatwaga nkaho uri kuri top mwabonaga umundi indi muziki nka ba Bruce Melody ba Chris Easy ba Element nka new generation nibo bari kugenda bazamuka ugereranyije n'aba ba legend by'umwihariko bagiye bagaragara cyane muri hip hop no kuvuga ngo aba ba legend bongeye kwikoranya kabisa barihuza baravuga bati reka dutegure show murabyibuka ni n'igitaramo ministri wa w'urubyiruko ndetse na n'ubuhanzi yego niko babyita ministri w'urubyiruko na siporo ndakeka yego utuma twishima Abdra yego yagendereye aba bahanzi nawe aravuga ati kabisa mwaduhaye igitaramo ko tubakumbuye ko ibintu minister ni umuntu nawe ukunda kwentertaininga akunda guteranira ahantu abantu b'urubyiruko cyangwa se abantu bari kwidagadura batera cyane ko ari nazo nshingano nyine abafite zo kumenya ngo ni ibiki bijya mbere mu bijyanye n'imyidagaduro siporo n'iki yego arababwira ati kuki mutari kuduha show ko muri aba legend ko mukora ibintu tukemera kuki mutari kuduha show abahungu neza babitekerezaho baravuga bati ewan reka tubatemo kuva dushyigikiwe yego niko byabashije kuba biba rero abantu bishimye bizihiwe baryohiwe ari nako hagiye hagaragara indirimbo abahanzi bagiye batandukanye yaba Kivo King yaba Bushari Bushiro yaba umva byari ibintu biryoshye ibintu bibereye ijisho ibintu biryoheye amatwi ubona ko abantu bari baserutse ubona abastari bagiye batandukanye bagiye bitabira iki gitaramo baroki ba ba Patrick Rusine ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye ewana ibintu byari uburyohe butarondoreka byari ibintu biryoshye cyane ni muri urwo rwego rero n'indi myidagaduro igiye itandukanye ibintu biri kugenda bicicikana hirya no hino ku ndirimbo iherutse gusohoka ya Sikosa ya Kevin Kade yafatanyije na The Ben ndetse na Element nayo iri kugenda ibikora ubu tuvugana ikaba iri gukabakaba mu bihumbi 600 kabisa mu bihumbi 600 ewana by'abamaze kuyireba imaze umunsi umwe intago ari izusa iminsi ibiri imaze umunsi umwe n'amasaha agera kuri hafi 20 ewana irimo iratwika ku buryo burenze cyane ni mu gihe bamwe batarimo kugenda babivugaho rumwe bamwe bati ngo barashishuye ngo ni igishishwa ngo niki bari kugenda babivugaho ugasanga hari none hari poste nabonye yo kuri nibari isaniro Empire ego ba ya bandika ba postinze Bruce Melody bavuga bati nguyu niwe muhanzi ngo wa mbere ngo niwe muhanzi babyandika inshuro nyinshi cyane barongera ara postinga ngo ese ngo nibitwashegeraga ngo twari tuzi ko bagiye kudutamo ngo imiziki ngo ya danje ngo none ngo baduhaye ngo ibishishwa ewana ubona ko nyina ari ibintu ubona ko ari ibintu byo kongera guteranya bano bahanzi yaba Bruce Melody ndetse na The Ben nta kindi kibyishye inyuma niki ubundi saga yaje ubwo Bruce Melody ndetse na
na debeni bagira na saga utamenya ngo ibi bintu byabo bishingiye hehe banditse ngo ni ku Isaniro TV banditse ngo Juno na dutabara twihera indirimbo iduhoze akagahinda kuko aba bagabo badutengushye bakora ikosa abaduha indirimbo yigishishwa yewe itaryoheye amatwi n'amaso gusa ntacyo turaba twiyumvira Soweto mu gihe dutegereje ubufasha ese nibitwari twarashegeye nganyumvira nawe yego buri wese abafite uko abyumva ariko guys dutekereze ku mvune z'abahanzi uburyo barara amajoro bataryamye uburyo bashoramo uburyo baba bahangayitse kubera umuziki warangiza utabashyigikiye cyangwa ngo baye inama zibubaka ukaza uri muvuga uti ewan ngo ngwe ndeberanga ibintu ngo mudukoreye ngo ibishishwa ngo ntibiryoheye amatwi n'amaso ngo niki ibyo bintu buri gutangaza urimo kurema mu rwango mu bantu ibyo bintu ubugamije iki ibyo bintu ubushaka iki ubushaka wa mwiryane guys entertainment in entertainment ni mureke twidagadure turyoherwe dushimire ibyo umuhanzi yakoze tumubwire uti ubutaha akora ibi aho bitagenze neza ariko kukomeza duteranya abantu ibyo bintu ntago ari sawa guys cyane nka ku gitangazamakuru gikomeye Isaniro Empire ebantu ibyo bintu ntago ari fresh kabisa ibyo bintu ntago ari sawa niba umuhanzi yakoze neza tumufereste tumushimire niba araho ibyo yakoze bitagenze neza tumubwire tuti ebantu kosora ibi ngibi ariko kugira ngo dufate ibikorwa bye byose timbure hasi yarashoye amafaranga yarashoye time ye warangiza ukavuga ibi bintu ebana guys ibi bintu ntago ari sawa ngayo nguko rero abari babiri kugenda bivugwa bicicikana hirya no hino nubita Platini P ndetse nubita Davis D bagaragaye kuri poste barimo banywa gatabi wagira ngo barimo gukina igisoro umwe Platini yambaye imyenda ya Argentine y'ikipe y'igihugu ya Argentine bigaragara ko yigize Messi uwo bita Davis D yambaye imyenda y'igihugu ya Portugal mupira w'amakino w'umukino yigize mupira w'amaguru yigize Cristiano Ronaldo bigaragara ko basa naho bari gutegura banga imwe ya danje bishoboka ko ibintu nabyo arakasa mutwe bizaza birenze ni ngayo nguko rero mu myidagaduro ukuntu ibintu biba abimeze muri iyi weekend ibintu biri kugenda bitrendinga bicicikana hirya no hino ntago twagenda tunaniwe kubabwira ko uyu bita Sandrina Isheja Butera yagizwe umuyobozi wa RBA akaba yungirije uwo bita Barore Cleophas nka DG wa RBA yego n'utundi tuba turi kugenda ducaracara hirya no hino ni mu rwego rw'uko uwo bita Murungi Sabe nawe biri kugarukwaho ko ashobora kuba yibasiriwe n'abantu ibintu bitoroshye aho ashobora kuba nawe biri gucicikana hirya no hino ashobora kuba atorohewe n'abantu aho bari gukomoza ku kijyanye n'uko yakoresheje ikiganiro umwana utujuje imyaka w'imyaka 11 ubwo yamukoreshaga ikiganiro amubaza amakuru ya Titi Brown amubaza ngo iki ni iki ngo iby'abantu bakuru ngo ari kumubaza ngo ibitamureba ngo ibitari mu rwego rwe cyangwa mu kigero cye nawe ari kuba yakwibasirwa ariko ni bya bindi by'agatwiko ikindi ntarasoza ngaruke ku kintu kijyanye n'indirimbo ya Element ndetse na Kevin Kade ndetse na The Ben hari ingeso yadutse abantu bagamanza bagatwikira indirimbo ugasanga bamwe bari kuvugana na nabi aho biri kugenda bivugwa ko bashobora kuba banashaka n'abantu ngo babavuge nabi kugira ngo iki indirimbo yabo itrending yego birashoboka yaba ari tekinike yabo ariko twizera ko ibintu bijyanye
bijyanye no kuserereza byanyabyo hari banyiru uruhare babigiyemo babigizemo uruhare kugira ngo itrendinge birashoboka ko yabari technique yabo ariko bibaye ari byo ari ikibazo nuko iyo bigeze mu bafana usanga bibaremamo ikintu kitari kiza ikintu kijyanye n'urwango ariko ugasanga ni ibintu bitanoze neza ibintu by'amakimbirane muri entertainment imyidagaduro ntago byakabaye birimo ikizima ni ukuduha indirimbo tugaserebura tukishima abantu bakanezerwa cyane ko ibintu bijyanye n'umwiryano ne abafana biba bitabareba gusa ikigaragaza ko indirimbo sikosa yo irimo kugenda ya ica impaka kubera ko irimo kuzamuka ku rwego rwo hejuru cyane kora subscribe aho ngaho kuri Kinigi Radio and TV nta mwanya bigusaba nta gihe cy'umurenga bigusaba nta n'ikiguzi bigusaba guys ushyigikire Kinigi Radio and TV tukomeze tuzamuka tuguha utuntu n'utundi hanyuma dukomeze dutere imbere ndabakunda cyane komeza ubane natwe.